Ah, gutya ntaribi. Noneho mu musego. Kira gutyo, chérie. Gutya noneho ndumva ntaribi. Ariko chérie, ndabona ufite ibitako byiza. Ibitako byiza si ubiruta ibya mama Kevin? Wowe mama Kevin se shahu, mwihorere uriya ntitukamuganireho. Ngaho gira. Ndabona baranogoshe. Nibyo byiza, ngashyiramo, ariko uretse guhita uyimariramo, sinakubwiye ko nkunda kwishyiramo gahoro? Aho ngaho so ngarukize nkaho. Iwe iwe, ako shaho ni Chérie. kinini. Chérie, si ibyo ngibyo, gake gake aho. Iwe. Ah, noneho uzi ukuntu nshaka komeza gutyo uhita ubigira cyane. Inzahurabuzima Company Limited, ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara, kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora, hehe n'ibibazo by'ama-infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo, dore ko ibyo byo byakemutse kera ku batumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina nimba turamugabo, ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye mu kongera imbaduko, naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Tugane tugufashe, kuko amagara araseseka ntayorwa. Nimero yacu 0790459632.